Aya basi, agafilime kacu k'uyu munsi reka tugatangire gutya. Gatangiriye ku ishuri, barakwereka umukobwa witwaga Zo wakundaga umuhungu witwa Hun cyane. Bose baricaye, hasigara wa mukobwa witwa Zo ndetse n'umuhungu witwa Hun. Undi munsi yasabye undi mukobwa ko yamufotora ari inyuma y'uyu muhungu, ariko uyu muhungu ntabimenye. Wa mukobwa yagiye inyuma, aba ari we bafotorana na Hun. Uyu mukobwa yitwa Zo, ntumwibagirwe. Uyu muhungu yitwa Hun, ni akanyakoreya karyoshye neza cyane, ni ak'urukundo. Nkwibutsa gukora subscribe, ugakanda no ku nzogera kugira ngo ujye ubona udufilime tw'urukundo twinshi tuba twaguteguriye hano ngaha, ugatanga na comment yawe. Urabona undi munsi Zo yaraje agiye kwifotorana na Hun. Hun yari ari kureba, aramutungura, ahita amufata, urukundo ruhita rutangira. Urabona ukuntu abandi bana bahita bakundana, urukundo ruratangira. Undi munsi baratwereka ubwo bari bicaye bari kuganira, Zo yahise aribwa mu nda, ubwo ngubwo yari agiye mu mihango. Maze nuko rero aho kugira ngo ajyeyo, Hun yahise yitanga ajya kumuzanira icyo twakwita nka Kotex. Urabizi ukuntu abasore tuba dufite isoni zo gutwara Kotex, mama we! Yahise yikubita hasi imbere y'abandi banyeshuri. Wibuke aba banyeshuri bose ntabwo baba bashaka uru rukundo rwa Zo ndetse na Hun. Imbere ya Zo, Zo bamuhaye Kotex aranga, wapi wapi, biteye isoni, biteye isoni, oya ntabwo ariyo, ntabwo ariyo, ntabwo mbishaka, ntabwo mbishaka. Ba banyeshuri wibuke baba bari kubaseka cyane kubera ko ntabwo baba bashaka kugira ngo Zo akundane n'uyu muhungu bita Hun. Reba undi munsi baraje bamukubita ku kibuno, bahita batebeka, agira ngo ni Huni umukubise ku kibuno. Wa wundi umukubise ku kibuno ahita amwiyereka. Arangije Huni nawe yarabibonye ko ari bari abantu babikoze, nawe atarabishaka kugira ngo abe yamwishyura. Amubwiye ngo amwishyure, umukobwa ahumye ngo bagiye kumwishyura, asanga Huni yamufashe ku matama, ati: "Chérie, humura tuzabana, we kujya ugira ubwoba, ntabwo nakeka ko unkubitiye ubusa." Bahita batugarura ku wundi munsi bari mu ishuri. Noneho wa mukobwa wundi udashaka kugira ngo Zo akundane na Huni ahita aza kwicara imbere ya Huni, maze wa mukobwa ahita arakara, amufata imisatsi, aramuhagurutsa, aramujugunya, ati: "Wemvira ku mugabo." Ahita araza asubira mu mwanya we, ka gakobwa gahita karakara cyane. Ubwo Huni ahita asekamo, wa mukobwa aramubwira ati: "Baba bashaka kukuntwara, ari kwiriza, ntujye kumwegura, ashaka kugira ngo umwegure." Huni nawe ahita amureka. Undi munsi ubwo Zo yari ari guhereza Huni icyo kunywa, ka gakobwa gahita kaza kagisomaho, gahita gasezera karagenda, maze Zo ahita akimwambura, ahita akataho aho wa mukobwa yakojeje umunwa, ahita ahakuraho, amuhereza icyo kunywa, baraganira bimeze neza, barataha. Reba undi munsi, nkwibutse ko aba bana bose bigana ntabwo baba bashaka kugira ngo akundane na Huni. Zo yaraje akimara kwicara ku ntebe bahita bayikuraho, bakiyikuraho Huni ahita ayisubizaho, nabyo birabababaza. Birangije kubababaza baragenda bararakara koko. Uyu nguyu azana amazi agiye kuyahereza Huni, wa mukobwa ahita ayafata ayamumenaho. Zu ni umugome kuri chéri we, arakubita ntabwo yica. Zu ararinze kuri chéri we, ntabwo waza, nta kintu waza umubwira. Huni yabaga ari kubireba ukuntu barimo kumurwanira. Ka gakobwa gahise karakara, gahita kiruka karagenda. Undi munsi urabibona bahita bazana impano bayihereza Huni, maze Huni ahita ayishyira ku muntu uyizanye: "Fatwa ibyawe, fatwa, njye nta byanyu nkeneye, mfite umukunzi." Haza n'undi nawe akazanye, Huni ahita akanga: "Subirana ibyawe." Baragenda bararakara koko. Wibuke Huni yikundira Zu. Zu ahagurutse agiye hanze, maze Huni yahise afata akarabyo cyangwa se akarabo kameze nk'impeta, agashyira ku mwanya cyangwa se ku makayi ya Zu. Maze Zu ageze mu ishuri agarutse: "Ninde ushize hano kano kantu? Ni wowe? Ni wowe cyangwa ni wowe?" Ati: "Wapi, ntabwo ari njyewe." Abaza na Huni ati: "Huni, ni weho?" Ati: "Ni njyewe." Reba, yahise akambara agashira mu kuboko, mu rutoki. Turabona atari keza se? Zu yagize ngo ni abandi bakobwa bakamuhaye, ahita arakara, maze Huni ahita amukurura ati: "Tuza, ni njyewe." Urabona undi munsi baragiye ari ku kibaho baramufotora, bamufotora imyanya ye y'imbere, barangije baraza barabimwereka ati: "Reba, reba." Ooo, baramufotoye ati: "Turagusebya nutanywa bino bintu tugiye kuguha." Bagiye kumuhereza ibintu bibi, bibi cyane bisharira, kugira ngo akunde bakunde bahishe yino foto bamufotoye y'imyanya ye y'ibanga y'imbere ari ku kibaho. Agiye kubinywa, Huni yahise ahaguruka, ahita avuga ati: "Nta ribi, reka mbinywe." Yahise abinywa ati: "Njye ntabwo mwambabariza umukunzi gutya, reka twigendere chéri, twigendere." Ya mukobwa Zu agiye kugenda ati: "Bafite ibintu muri telefone, ibyo bintu se ni ibiki?" Ahita yimena. Huni ni umugome. Huni ahita abahereza indi. Huni nawe ntabwo aba ashaka umuntu umutandukanya na chéri we. Barakwereka undi munsi bazanye igipapuro cya biscuit kirimo ibintu bisa nabi, bakirambika aho Zu yicara, arangije abyicaramo. Amaze kubyicaramo baraseka cyane, baraseka cyane koko, maze ka gakobwa kaba kamwambuye ikayi kugira ngo ahaguruke. Ahagurutse babona inyuma yanduye, yanduye koko bya hatari, aribo babishaka, bamuteze ikibiscuit kiriho ibintu byanduza, barangije baramuseka cyane, maze Huni ahita ahaguruka afata ikoti rye arimupfundika ku kibuno, arangije aramubwira ati: "Chéri, tuza, ntabwo badutandukanya, icyo wakora cyose wabiciwe, vayo nkwereke." Ahita amuha isomo, ahita afata wa mukobwa amukubita kuri cya kibiscuit bari bateze Zu, ariko agenda amubwira ngo: "Uwo nkunda ntabwo nzigera mureka, ntabwo nzamugambanira, nawe uwo ukunda uzamurwanire." Mwakoze murabeho, tuzongere dusubire mu yindi filime. Tugiye guhita dufata akandi gafilime k'urukundo. Nkwibutse ko ahangaha dukora filime z'urukundo gusa, filime zigisha kandi zikigisha ibintu by'ukuri bya nyabyo. Wibuke gukora subscribe, ntuyibagirwe, kandi ntiwibagirwe n'icyo bita like. Komeza ugubwe neza, njye nitwa The Brown.